Yesu ashimwe babyeyi Daughters of Zion abamaze kuhagera turabakiriye mu izina rya Yesu twongeye kwishimira kubana namwe kuri uno munsi wa kuwa kane ubwo abamama duhura tugahana ibitekerezo wewe wahisemo neza ndetse nawe uri kuri mu nzira Imana mu ijuru gufashe tuze kubana uko mubibona ndi kumwe na mama Elda wacu subwa mbere yatubereye umugisha n'ubundi yongeye kuza turamwishimiye kandi tumusaba imigisha ku Mana ku mwanya wiwe atanze kugira ngo akomeze kuduhugura cyangwa se dukomeze dufashanya mu kuganira ijambo ry'Imana Imana mu ijuru imuhe umugisha mwinshi cyane ndakwegereje mama Elda muri kino kiganiro cyangwa se muri uno mwanya turibuze kubana hano Imana mu ijuru gukoreshe ibyo butware amen amen hallelujah Hallelujah. Mbere yo kugira icyo dukora, reka twiyagize Imana dusenge twese dufatikanye nawe, hanyuma tuza gutangira ibiganiro byacu byo numunsi wa none. Duce bugufi imbere y'Imana dusenga. Mana yo mu ijuru, Data ndagushimiye ndaguhimbaje. Uyu mugoroba w'umunsi wa none waducira inzira kugira ngo twongere tuze tukubere ijwi nyirengabo niwe wabishatse iyo utabyemera ati twari kuba hano mwami tugushimiye ku burinzi bwawe butandukanye urinda twebwe n'imiryango yacu mwami Imana icumweru cyose Data wera henshi mwami Imana tuja ariko utahabaye Imana nti twabishobora urinda ibirenge byacu gutezuka ugaturinda imyambi n'ibitero by'umwasi atandi byose kugira ngo mwami Imana ya magingo tuze kugerana imbere amaso yatugukorere Data twahageze gaturi imbere yawe ndakwingize kugira ngo uze ubane natwe mwami reka mbanze cyo bugufi mwami kwingingira mu nyiringabo ngo aho muri twebwe kuri twebwe mwami Imana yaje uhereye mwami imbere mu mitima mu bitekerezo mu magambo mu bikorwa mu nyiringabo hata gushimishije imbere amaso yawe ndakwingize kugira ngo mwami Imana amaraso y'umwana wawe Yesu Kristu abashe kutweza kandi adutunganye nyiringabo amaze mwami Imana amagambo yawe tuza kuvuga Yesu Kristu mwami Imana zimafite imbaraga n'ubutware Data bwo kuhomora ndetse no kugira ku mitima ya benshi mukabara w'Imana nti twabishobora utabishoboje ni wowe mwigisha mukuru ni wowe ubasha gusobanura imitima ni wowe ubasha gusobanura barimo bategera ni wowe ubasha mana kudusobanura iby'Imana kuko ijambo rya Imana ritubwira ngo uzi ibitekerezo by'Imana ndakwingize kugira ngo uzubane natwe njewe na mama Elda ntabari twe ahubwo izina ryawe rihabwa icubahiro dushejije mwami imbaraga z'umwijima ibitekerezo byose mwami Imana mabishobora Data wera kuba hano mwami bitariva kumana ibirangaza ibituma mwami bitekerezo n'imitima yacu bitaba hano bidakurikira bitakira icyo washatse ko twumva no muswa none nibicishwe bugufi mu izina rya Yesu urakoze kugiye kubana natwe kubwiza bwa Imana butubeho reka mwami Imana yazima mukara w'Imana wenyine gusara we wivugira twebwe tube mana ijwi na urangurure mwami waraganiriza imitima yacu urakoze kubana natwe kuva dutangiye kugeza turangije ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Musi nditugira amagambo menshi ariko kuko bisanzwe no guhugurana mu ijambo ry'Imana. Amagambo y'Imana ni meza kandi menshi duhora twiga buri munsi kandi twigishanya. Rero ndaheza mama Elda ariko turuguma tuganira twese nawe abari ikintu wunguka cyangwa se wumvishije ukene no kubaza waza tubwira noneho ubutaha tukazasaba tukakigarura nabyo na mahigwe menshi cyane. Mama Elda na mahoro. Amen. Namahoro. Umeze neza cyane. Yego ndashimye Imana. Uyu munsi urasa neza bitewe. Yesu agumisha mwishi. Amen. Hallelujah. Ndumva dusoma ijambo ry'Imana hanyuma noneho dutangire ibiganiro. Ndafite ikinyarwanda sinzi nimba. Njye mfite icyongereza. Kubafite dusome mu kinyarwanda ngira ngo. Turasoma ijambo ry'Imana ritoya ariko kandi si ritoya turaza kubivuga wenda tugenda tubiganiraho ni mu Baroma ibice 8 umurongo wa 37 Abaroma 8 37 ndasoma mu izina rya Yesu ijambo ry'Imana ravuga ngo oya ahubwo muri ibyo byose turushirijweho kunesha n'uwadukunze kuko menya neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo ngirango narengerere nagombye gusoma umurongo wa 37 gusa naho ngaho haleluya okay ngo ho yahubwo muri byose turushirizwaho kunesha n'uwadukunze amen turekeraho ngaho haleluya mama Erda ndaguheza umwanya ariko turagenda tuganira twese iri jambo ryiza rikomeye ritugaragariza kuko turabatsinzi muri Kristo Yesu uraryumva tewe amen amen haleluya turashimye imana mbere na mbere ko turi hano imbere yanyu itorero ry'Imana
turashimye ko hari icyo Imana yadushyize ku mutima kugira ngo tuganire namwe ari abari kuri YouTube bayikurikira ari abari muhira se bazabona umwanya bagakurikira iki kiganiro turizera ko gihumetswe n'umwuka w'Imana kizagirira benshi akamaro umutwe w'amagambo Imana yadushyize ku mutima ko tuze kuganira biravuga ngo ni gute umuntu yifata umukristo umuntu wese mu gihe kimiraba mu gihe kibibazo twese tubicamo ariko ni gute tubyifatamo tubyitwaramo kugira ngo tubashe kunesha ijambo ry'Imana umukozi w'Imana dusome mama Jackie riratubwiye ngo turabatsinzi no kurushaho kuko dufite Kristo rero ni ikintu gikomeye mu mbaraga zacu ntago twabishobora ariko kuko dufite umurengezi dufite umucunguzi n'ukuri imirabizabaho nitumwiyegereza natwegera tuzabasha kuyinyuramo mu buryo bw'igitangaza n'ukuri biratunezeza n'ukuri kuko twumva tutari twenyine nako yadusezeranyije ariko kuko tumufite mu gihe kimiraba ntiyigeze hagarara yemwe yamyeho kuva kera na Yesu ari mwisi n'intumwa ze umuraba wabasanze mu nyanja ubasanga mu nyanja tubibona mu bitabo muri Matayo muri Luka no muri Mariko bavuga iryo jambo ry'umuraba wabaye ku nyanja y'i Galilaya aba intumwa zigatinya cyane Yesu yisinziriye n'umwana w'Imana ntago yashoboraga gutinya cyangwa ngo anyeganyezwe bariya baravuga bate mbese mwami ntabwo ubona ko dushize wowe wisinziriye ngo avuga ijambo rimwe gusa abwira iyo nyanja arayikabukira ngo nituze iratuza ibyo rero mama Jackie sinzi icyo wakongeraho ariko yewe njye numva bihagije amagambo meza cyane amagambo meza atanze urugero rw'abigishwa na Yesu mu nyanja abesu nabigishwa mu nyanja ubwo inyanja gaga yakubita umuhengero kwa mwinshi bakagira ubwoba kandi bazi ko bari kumwe na Yesu ariko ntibyabatumye batavuza induru ntibyatumye badacika intege ntibyatumye batajuguma ngo bagire ubwoba kandi bazi ko Yesu ari hariya bagenda baje kumutabaza bavuga ati se gute usinziri wabona ibyabaye abandi two kuturatabaza nawe urimo uratuje urasinziriye nibwo yabahindukira babwira ati gute gute mugira kwizera gutoya turi kumwe nanje ariko n'ubu muracyari mufite ubwoba aba nabigishwa ariko abwira ariko ubu nyine uyu munsi jewe nawe mama mukobwa ndetse n'abandi bazadukurikira iri jambo ryaje kubwanje nawe ryaje kubwacu nikiri hari kubwira nikiri hari imbwira sinzi ibyucamo ibyanjye ndabizi ariko ibyawe sinabimenye mama mugenzi wanjye afite ibye wowe uzakurikira kuri uyu muyoboro uzandikemo buri kintu cyose urimo gucamo ndetse kinagoye wumve ko iyi nyanja y'ibibazo yabayeho yanahozeho dufitemo umurengezi dufitemo umutsinzi no kurushaho muri iyi nyanja y'i Galilaya ndahatekereza nkasanga noneho mu nyanja y'ibibazo by'iyi si ya none turimo ni nyanja nini cyane iyo nyanja bayitangaho urugero ariko ni ikintu cyerekana ibibazo byose tujya ducamo Yesu yacyashya inyanja iratuza noneho ku kindi gihe baba bari mu muraba na none ha umuyaga wahuhereye noneho kugira ngo yerekane ububasha bwe neza ava no muri bwa bwato agenda hejuru y'inyanja bamubonye ngo barikanga cyane baravuga ngo ni ghost ngo ni ikintu kidasanzwe baratinya noneho ngo arababwira ati yemwe bagabo batizera ni njyewe ndi Kristo noneho Petero ngo aramubwira ngo ariko ngo niba uri Kristo wampamagaye nanjye nkaza nkagendana nawe amen amuhamagaye ngo naze agendane nawe kubera kumwizera no kumumenya imbaraga ze Peter yitikura mu mazi
ariko mu mazi yagiyemo kwizera kwe kugabanutse ngo atangira kujya hasi kwika mu mazi inyanja gusa ni murenge yatiye baba weratabaza ngo namutabare Yesu arambura ikiganza amuzamurayo ariko mwumve Petero mama Jacques we yarari kumwe na Yesu icyo gihe twebwe turi kumwe nawe mu mwuka twaramwizeye tubigereranyije kutizera no kwizera guke dusanga ko na kera byabagaho abantu bamufite ni gute iri jambo rya kwinjira mu mitima yacu kuwabayeho kirya gihe yasezeranye ko azabana natwe n'uyu munsi aracyahari abasha kubikora mwese mutwumva mwumva urwo rugero urugero rwa Kristo ariho ari mwisa agendana n'intumwa ze haba akantu gato zigahungabana hari ibintu rero bibitera guhungabana hari ibintu bitera guhungabana ukuntu tubanye n'Imana yacu ukwizera dufite ngira ngo kuri iryo jambo nawe wagira icyo wongeraho haleluya ngo turabatsinzi muri Kristo Yesu iyo duvuga gutsinda cyangwa se tuvuga ubutsinzi dufite muri Kristo Yesu nuko Yesu Kristo yavuze jambo y'Imana ivuga ngo turikiri mwisi dufashe igihe mu ntambara bivuze ngo mu ntambara ni ahandi harimo ya amastorms yose ya za ntambara kwa kubura bacu bya bibazo bitandukanye uburwayi ibibazo mungo ibintu bitandukanye ibyo byose hajye hose wawisanga niya muraba ni bya bindi byose babagenda bikukubitaho ariko none uyu munsi ijambo ry'Imana ririmo ratubwira niba utunumva nibindi byose utahanije ijambo rivuga ngo urumutsinzi muri Kristo Yesu urumutsinzi muri Kristo Yesu intambara cyangwa se ibihe tugenda mu buzima bwa buri munsi ugenda uhura n'akantu umugenzi wawe agukoma amagambo mugenzi wawe agukoreye kidakwiriye cyangwa se uhura n'ikintu nyine kikubabaza umutima gituma noneho wibaza ngo se Imana iri hehe kutaha unyumva kuki waretse kino kimbaho kigenda kwa kwizera kwa warufite ahandi waruzi ngo Imana iri kumwe nawe iri kumwe nawe none ntubibone naye amaso ariko kwizera niriki nukubona cyangwa se nukwemera ko ibitagaragara ibitabonwa n'amaso bihari ari ukuri ntabwo uwovuga ngo mu rugendo rwo kuja mu ijuru cyangwa se nk'umukristu ngo nta bibazo uzahura nabyo turahura nabyo ariko gumva ko mu mutima wibwira cyangwa ukabyemera ukabyizera kuko urumutsinzi kubera iki kwa kwizera wizeye Yesu Kristo nk'umwana w'Imana mutima wawe ari muri wewe kandi uzi ko ufite ububasha n'ubushobozi bwo gutsindia bya bindi byose bishobora kuba byagutera ku musaraba ngo yikoreye indwara zacu zose yikoreye intimba zacu zose yikoreye ibibazo byose bishobora kuba bikugora ku musaraba yarabyikoreye n'uyu munsi yo kije za wibuka kuko mu byo yikoreye icyo ufite cyose nacyo yakikoreye uzamure kwizera rero kwizera kwawe ntikurebe ikibazo Durebe ngo uyu munsi birakomeye umunsi byacitse umunsi wabuze icyo ukora wananiwe urugo abana urusengero byanze oya ama twebwe ntiturebana naye amaso yacu turebana amaso yo kwizera turizera ko turabatsinze nubwo uyu nyine mpambo ni ntambara nubwo nyine mpambo ni uburibwe nubwo aya magingo mpa numva kuko intantege mfite ariko ndizera kuko uri muri jewe ari umutsinzi ibyo bituma naje ki mba umutsinzi kubera ko namwakiriye ari muri jewe kwizera kwacu rero kugenda kugabanuka bitewe n'uburibwe cyangwa se n'imbaraga ikibazo ufite ariko ntibivuze ngo birarangiye uko bimeze kose degre ugezemo yose menya kuko Imana iri kumwe nawe kuko ni isezerano ryawe ni promise yaguhaye yaravuze ngo ndi kumwe nawe mu mazi ndi kumwe nawe mu muriro uzasha nuzatemba iryo nuryizera ukaryakira nubuzo zugenda ukanyerera kumva wa munsi noneho byanze ariko menya ngo iri kumwe nawe izera iryo jambo ntureke satani akwiba ijambo ryo kwizera cyangwa ntureke satani aguca intege burundu ahubwo ukomeze wizere imbaraga z'Imana wizere ubushobozi bwayo wizere ubutsinzi bw'Imana bukurimo muri wowe ngo ubuntu bwayo bukorera muri twebwe kugira ngo ikore ubushake bw'Imana iyo byakomeye iyo byanze ahantu bavuga ngo nta nzira yatubwiye ko ariyo ica inzira he makes a way where there's no way iyo hahandi uvuga ngo hano sinshobora kuharenga uyu munsi ntiri buce ejo ntiburi bwire ibi bizagenze gute menya ijambo ry'Imana ravuga ngo niwe ucinziraho zitari
n'Imana icinzira aho zitare ico dukeneye niki no kwizera zambaraga zayo ziri muri twebwe we are more than conquerors turabatsinzi muri Kristo Yesu turabatsinzi muri Kristo Yesu yaje nimo ragushira mu imbaraga aho wabucitse intege kwizera nuko dukeneye kuzamura kugira ngo tubashe gusingira bwabutsinzi bwacu bwabutsinzi bwacu amen amen bene data turi kumwe bazakurikira iki kiganiro nyuma kumvise neza imbaraga zibasha kudutsindishiriza imana dufite ni imana ikomeye kandi mu byo tubona mu ijambo ryayo tubona ko ikintu cyose yavuze ikavugana n'umuntu yagiye igisohoza mu batubanjirije abizeye ikakorana amasezerano nabo yagiye isohoza ndetse no muri ibi bihe nange nawe abizeye Kristo abamwakiriye nk'umwami n'umukiza hari utaramumenya ni nabyo dusengera n'iryo dusaba Imana kugira ngo tujye tubasha gutwara izina rye hanze abandi bantu bose bamumenye kuko n'ubuhungiro bwiza udafite Kristo biba bibabaje nicyo dushinzwe nk'abakozi b'Imana uvuze ijambo ryiza kujya tumugeza haleluya aba ijambo ryiza mbaba rese ngutuye mu ijambo ariko nanze ko rincika Okay. Abatazi Imana ko turavuga ngo turabatsinze muri Kristo Yesu ubutsinzi bufite cyangwa se abafite access yabwo nabafite Yesu Kristo nabakiriye Yesu Kristo nk'umukiza ariko uwo taramwakira bivuze ngo hariho bwa bwihebe hariho kwa kundi ikibazo kikugeraho Imana nitanga amahoro mu bugingo bwacu cyangwa se mu mitima yacu bitavuze ngo muri amahoro nta kibazo ufite kibivuze ngo nta kibazo ufite mu bibazo tujamo twe dufite amahoro kubera iki kubera ko Kristo ari muri twebwe mu bibazo dufite twebwe tugira ibyishimo kubera ko Kristo ari muri twebwe ariko mu bisi cyangwa se mu bataramenye Imana iyo bahuye n'ikibazo nta kindi nta byishimo bwihebe ni bwose oya bwihebe ni bwose ntibagiraho birukira aha ntago bamumenye ntabwo ari first hand information oya ni ukujya mu bintu ukajya kubaza kanaka kandi n'umuntu nkawe ntacyo yagushoborera ariko abari muri Kristo Yesu ndetse n'ijambo rye ritubwira ngo ntibazacirwa witeka kuko turi muri we twitwa baraganwa na Kristo ugiye gushaka amazina yose twitwa n'Imana kukubwira ngo uri muri umuntu wa Kristo muri abaraganwa ku bwami bw'Imana ku ngoma y'Imana itari iyisi ni ibintu bikomeye cyane buri muntu wese muri twe yagize isezerano hari igihe wapfukamye urasenga hari igihe napfukamye ndasenga Imana igira iki isezeranya kandi amasezerano menshi yamaze gusohora rero ibije vuba by'inzaduka ntibikaduteshe wa murongo bwo kumenya ko isezeranya ariyo kwiringirwa ariyo itagibeshya ariyo itagidusiga ahubwo igendera mu mugambi wayo ikaza gusohoza isezerano ryayo byaba bibabaje kutagira isezerano ry'Imana byaba bibabaje kubaho ntabyo witeguye utajya usenga ngo uhurize n'Imana igusezeranye biraryoha bene data Imana kugusezeranya nyuma y'ibihe bigoye biruhije igasohoza isezerano ryawe yo mbega amagambo meza kuba dafite isezerano cyangwa se kuba tarakira Yesu ko mukiza ibyo bini ni stranger kuri bo ibi ni ibintu nyine bita making a sense cyangwa se bitumvikana mu matwi yabo ariko kuri we wakiri Yesu nk'umwami n'umukiza hari isezerano ibi bire yose yuzuyemo amasezerano y'Imana yuzuyemo imigisha yose y'Imana kandi yarazwe nde wewe nanje kubera ko wakiri Yesu Kristo n'imigisha yose itangwa muri Yesu Kristo ni yawe ari warinda navuga ngo Imana yaduhaye Yesu Kristo n'imigisha yose imurimo iragira gute n'imigisha yose iramuduhereza bivuze ngo imigisha yose ibonegwa muri Kristo Yesu urayifite kubera ko wakiri Yesu Kristo muri iyo migisha harimo amahoro muri iyo migisha harimo ubutsinzi muri iyo migisha harimo ubugingo muri iyo migisha harimo amahoro
nitugenda twikoreye amaboko nitugenda twiganyira niko ijambo ngira vuga ngo nti mwiganyire eh muzarya iki muzambara iki eh ahubwo ngo ico mushaka cyose hari mu Bafilipi 4:13 ngo ico mushaka cyose mu gisengere mucingingira munashima bivuze ngo mu bibazo dufitemo byose twebwe nti tuvuga ngo birarangiye birakome ahubwo ibyo dufite tugenda gute tubijana imbere y'Imana kuko niho dutegereje utsinze bwacu niho dukura ubutsinze bwacu tubizana gute ni usenga kuganira nkuko noneho imana yacu ikagira gute igasubiza bya bibazo kuko ni promises ni sezerano duhaye ni sezerano duhaye amen amen imana yacu ni imana nziza cyane irasezeranye igasohoza niyo byatinda bikaba imyaka myinshi abayimenye barapfukama kuri rya sezerano barigenderemo niba babarushye bakarabe biyambike neza bagende kugeza igihe rya sezerano ni nko kubona umubyeyi atwite akazarangiza amezi 9 akabyara umwana n'urugendo rugoye aravunika arababara ariko acigati isezerano ry'Imana natwe rero bene data mwitangiriro ngira ngo ni kuri 21 hajya havuga neza isezerano rya Sara na Abraham bararitegereje ko kwisezerano bagira naho babivamo Sara amushyingira umujakazi we ntibyaba byiza ariko yamana yasezeranyije ntigeze ibahana kuko bakoze ibitababwiye ahubwo Isaka yaravutse nuko mwene data ukurikije iki kiganiro Isaka wawe mutegereze azavuka kuko yabivuze niyo kwiringirwa niyo kwizera kandi hari ikintu kijya kimfasha ngewe Imana yumva gusenga ariko ikintu gikuru nasobanukiwe igikora cyagufasha nange kikamfasha nuko igenda inyuma y'ijambo ryayo mama Imana igenda inyuma y'ijambo ryayo icyo yavuze izaharanira no kukigeraho ibyo wifuza ibyo uvuga hari n'igihe bitari mu mugambi w'Imana ni uko bishaka twumva twaturubika n'uyu munsi ukumva wakora ibintu kubishaka neje ukabona igisubizo ariko tujye twihangana turindire ikimana yavuze gusohoza kwayo kuzadusanga tutatesetse haleluya aravuze ngo turindire cyangwa se twihangane mu gihe dutegereje igisubizo mu gihe utegereje insinzi mu gihe utegereje gufata kuri cyakindi uri murasabira cyangwa se ushaka kubona muri bwa zantambara muri zangorane muri kwa kubabara hariho bamwe ari shuri bamwe ari ibitero bya satani aho hose buri bwa bwose barimo urasabwa kugira imbuto yo kwihangana imbuto yo kwihangana utagenda utavuga ngo mana kuvuyeho mana warandetse narasenze ndaruha nagize gute rebe iyo myaka aha yakubwira ya Sara na Abraham bari bafite uburenganzira cyangwa se right yo kuvuga ngo nta mana ibaho ntiza yumva nta kuntu kubera ko mu bifatika by'abantu mu bwenge bw'abantu igihe bari bageze mu myaka bari bafite nta gisobanuro cyari gihari igishobora kugaragara kuko bashobora kubyara ariko kubera ko ari Imana yabivuze kubera ko bafashe iryo jambo iryo jambo yababwe iryo sezerano bakarikomeza ubundi bakarisengera ubundi bakihangana yarasohoye nawe rero uri mu kibazo nawe rero ufite ingorane runaka nawe rero ukeneye insinzi y'Imana biragusaba kugira gute gukomeza ijambo ry'Imana biragusaba gute kwihangana biragusaba gute gusenga kugeza wa munota uzasengera ikintu cyawe urashobora kubivamo uyu munsi urashobora kuvuga ngo mbivuyemo ndarorereye nimba waro hasenga kuvuga ati nta nomo sizongera gusenga birarangiye ejo aribwo warukuzabona igisubizo cyawe ejo aribwo warukuzagera ku nsinzi yawe zabara gihombo rero zabara gihombo kinini byaba ari igihombo Imana yacu ishimwe cyane gutegereza no kwihanganira mu mana kurimo gusenga kurimo gutegereza twizeye apana kwizera gace apana guteshuka nka kumwe twavuze Petero yagize atya Yesu yamuhamagara ari ubisabye ngo niba ari Imana nimuhamagare niba ari Yesu azagende ku mazi nkawe Imana imuhububasha Yesu amuhububasha ariko ageze hagatarashidikanya
kubera izi intege nke twambaye z'uyu mubiri iyi nzu umwuka utuyemo igira intege nke cyane. Petero arateshuka ashaka kurohama. Yesu aramuzahura kuko kwizera kwe imbaraga ze zirahambaye. Muri Matayo ngira ngo ni ku gice cya 16 ku murongo wa 19 hatubwira ngo ibyo tuzahambira mu isi tugasenga tugahambira iyo miraba ngo no mu ijuru bizahambirwa. Tujye tumenya n'ijambo ry'Imana, ibi ni Imana yabivuze kandi twumvise ko ikivuze ikigenda inyuma. Niba duhuye n'imiraba tuyihambirize ijambo ry'Imana. Yavuze apana icyo nge navuze cyangwa mugenzi wanjye yavuze, oya ibyo byashaka na mumaro byagira kuko hari igihe twabivugisha intege nke z'imibiri yacu, ariko icyo Imana yavuze ngo icyo muzahambira mu isi no mu ijuru kizahambirwa. Ibyo miraba tubihambirize ijambo ry'Imana rizabiherekeza ritume ya miraba yatuzonze igira ikikeyuka tugasigara mu mahoro. Umugisha mwinshi cyane. Umugisha mwinshi cyane. Twavuze ngo Imana yafashe Yesu ifata imigisha yose imushiramo ngo irangize iramuduhereza. Muri iyo migisha bavuzemo ikintu cyiza cyane. Aravuze ngo dufite imbaraga zo gufata mpiri, zo gutegeka, zo kwimura. Tukavuga ngo amusozi we hunga. Tukavuga ngo mu byo twabaye inherited cyangwa se twakiriye twarazwe izo mbaraga nazo zirimo. Yego. Ngira ngo umvushe kino kintu uri mu kibazo, hari ukwizera kuzamuka mu buzima bwawe. Yego. Kubera kuzi kuko hari izindi mbaraga ufite kandi atari kubera wewe, kubera ko wakoze sport. No, kubera Kristo uri muri wewe. Suko wari ibintu byiza cyangwa wakoze exercise kugira ngo umvura akome. Oya, izo mbaraga ufite ni imbaraga z'Imana duheshwa no kwizera Yesu Kristo muri twebwe. Amen. Uriteguye gutegeka uyu munsi. Yes, abamugisha mwishi cyane. Uriteguye gutegeka. Ibyo bibazo uko bingana kose, uko biresha kose. Ijambo ryaravuga ngo nitugira kwizera gusa kungana n'akabuto ka sinapi. Ngo tuzabwira umusozi ngo wamusozi we imuka cyangwa se vahantu utabwe mu nyanja. Uwo musozi ni ikibazo cyawe. Ukuresha kose, ukungana kose, nugira kwizera. Niwemera amasezerano y'Imana ari ryo jambo ry'Imana yaduhaye hano. Tucike intege wihangane numara utegeke uvuge ngo wamusozi we haguruka mva imbere ntacurico fite Kristo muri jewe fite ubutsinzi naranesheje nubwo ubunyinu habona fite tegeke nubwo ubunyinu habona ndi kwiganye nubwo ubunyinu habona mbabaye kubera nyine uyu mubiri mama yabivuze kubera umubiri dufite hari igihe wumva ubabare baragukubise ukavuga ati ah ariko imbaraga zo mwuka cyangwa zo mu mutima duhabwa na Yesu Kristo nizo zituma twitwa batsinzi. Amen. Imana ishimwe cyane. Irindi jambo muri Matayo ngira ngo ni 4:4 havuga neza ngo umuntu ntabwo azabeshwaho n'umutsima gusa. Ubu twinjiye mu kintu cy'ijambo ry'Imana. Uko yarivuze ngo izagenda inyuma yaryo kugeza igihe irisohoje. Nubwira Imana yo ngo simbeshwaho n'imitsima n'ibinzara yanyishe nka guteshukaho kuko nta mitsima nabonye. Ngo ariko umuntu azatungwa n'icyo cyose ijambo riva mu kanwa k'Uwiteka. Ijambo ry'Imana rirarema, rirakiza. Urarwaye, urarembye. Imana ikiza indwara niyo duhamagara muri ibyo bihe. Urumva, ijambo ry'Imana riba inyuma y'ikibazo cyose nagira, riba inyuma y'ikibazo cyose wagira. Kuko Matayo 4:4 tubwiye ngo umuntu ntituzabeshwaho n'imitsima cyangwa ibi bintu byose twifuza, ahubwo tuzatungwa n'icyo cyose kiva mu ijambo ry'umukanwa k'Uwiteka. Ikimuturukaho ni ijambo ryiza ry'isezerano nk'iri, ni ijambo ridukomeza, ni ijambo tuzi ko tugomba kwizera kuko Imana dukorera ni Imana itabeshye. Izagendana n'icyo yavuze. Yesu aguha umugisha. Amen. Avuze amagambo meza cyane, sinjye asubiramo, ariko mu byo twagiye tuvuga amasezerano y'Imana cyangwa se ibyo yatubwiye, ibi twatuvuga kwimura umusozi, kuzamura kwizera kw'Imana iri kumwe natwe, ibyo byose bikubiye mu ijambo ry'Imana. Urasabwa rero kugira ngo urye
ibiryo birenze ibi bya buri munsi duteka tugakaranga ibiryo by'ijambo ry'Imana ibyo nibyo bigukomeza bakaguha imbaraga bikazamura kwizera kwawe none uca kibazo wa musozo uri imbere yawe tubuga ifite agaciro tubuga ifite uburemere tubuga iguteye ubwoba kubera iki ufite imbaraga imbaraga ziheshwa niki no kumenya ijambo ry'Imana ari byo bigira gute bizamura kwizera kwawe urasabwa rero kongera kwegera Imana Bibiliya yawe ugasugategera ukuza amagambo y'Imana akongera akagushiramo imbaraga amazi guhaguruka rwanda n'iki Amen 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 nukuri nibyigiciro biratangaje nukuri ngo ijambo ry'Imana ngo rigwire muri twe ribemo ryuzuye kugeza igihe iyi miraba umunsi yaje izadusangane ijambo ry'Imana ribasha kuduherekeza ribasha kudushoboza gutsinda iyi miraba igihe miraba yaje tunyeganyega nta jambo ry'Imana tugira nta kindi twizeye tuzanyeganyega tuzahwera tuzava mu byiringiro ariko Imana ije igasanga ijambo ryayo rituye muri twe tuzarikoresha ngo tugire ibirwanisho byiza bikomoka mu kanwa kuwiteka mu kanwa kuwiteka havamo amasezerano havamo amagambo ngo kuko ari ufite amagambo meza amagambo y'urukundo amagambo y'isezerano ni kumuririmbya ririmbye icyo cyose yavuze tutagifite ngo kigwire tutazi gusoma bibiliya mfite yanjye ufite yawe ariko hari giye tuyiterura ruko twagiye ku rusengero ku cyumweru kwava kusenga nk'uyu munsi tukazongera kuyibona ku wundi munsi aho rero nta hantu tuzakura ijambo tu twohereza ku miraba ngo ituze ireke kujya muri uyu mubiri ngo iwunyeganyeze umubiri gusa utari mu ijambo ry'Imana umubiri utizeye Kristo wakora iki se no kwikubita hasi haleluya Hallelujah. Abuze amagambo meza menshi cyane. Abuze ngo muri iri jambo tuvuga ngo turabatsinze muri Kristo Yesu. Usibye no kuvuga ngo waduhaye ijambo ry'Imana. Yanaduhaye n'intwaro tugomba gukoresha. Izo ntwaro harimo ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana avuga ngo ijambo ry'Imana ni inkota rikemera abugiyombi. Rikemera amugiyombi riracyaye cyane. So iri jambo ry'Imana rero ni intwaro kuri wewe. Ni intwaro kuri jewe. Ngwanisha bya bitero. Ngwanisha za ntambara zintera ku ruhande y'igihe n'ihintu Yesu mwijuru adumugisha bivuze ngo urarikeneye naje ndarikeneye ko rigwira muri jewe kugira ngo mbashe kugira gute kugwanisha muri bya bitero kandi dushirizeho gutsinda Yesu mwijuru adumugisha nduva amagambo y'Imana ari meza kandi ari menshi waru guhugura na kwa rukwibukanya habara warucitse intege cyangwa se warugabanutse kwizera twagiye tuvuga menshi ariko ntubure ijambo rimwe utkuramo rikwibutsa kuko amasezerano y'Imana ayatinda ariko asohora ukeneye ijambo y'Imana nk'inkota ufata ikintu menye ngo mu bibazo uko bimeze kose uko bingana uko biresha kose urahawe ubutware muri Kristo Yesu wahawe imbaraga muri Kristo Yesu kora ko wamwizeye gusa zo kugira gute zo gutegeka zo gukuraho imisozi izo mbaraga wongere ziyumvemo wongere uzakire access ziri muri wewe nubwo zicece se wenda udaheruka kuzikoresha menya kuzifite Yesu mwijuru agumugisha cyane mama sinzi ko ari cyo wavuga turangiza kugira ngo tuze kureka abantu baruhuke amasaha y'ijoro azaba make cyane cyangwa se abantu bakene kuruhuka yego Imana yacu ishimwe tugiye kurangiriza muri iri jambo riri mu gutegeka kwa kabiri ku gice cya 20 ku murongo wa 4 havuga neza ngo Imana izabana nanjye indwanire intambara zose ndwana n'abanzi banjye abanzi ni ibintu byinshi nibyo bitero byose bituzaho ariko tutarizi iri jambo ntago twamenya gutuza ngo twumve ko Imana igisezeranya kwizaturwanirira no mukuva kuri 14:14 havuga ngo tugende dutuze twicecekere ngo intambara zacu Imana izaziturwanira nukuri turangiza iki kiganiro uzakibona ibi bimenyetso bito navuga ko ari bito bizagende byagura kwizera kuko
ntabwo ari amagambo ya mama Jacky ntabwo ari yanjye nibyo twabonye mu ijambo ry'Imana byadufashije nawe nundi ukurikiye online uzabyumva Imana ibihe imbaraga zabyo kuko igenda inyuma y'ijambo ryayo irikoreshe mu buryo bw'igitangaza kugibasha kuruhura abananiwe ituruhurire mu ijambo ryayo kuko niko yavuze yita ku ijambo ryayo cyane n'Imana itabeshye ntabwo izavuga ikintu ngo gitakaraho cye kuba kizanasohora ku munsi wayo dushimye Imana rero kubw'uyu mwanya tumaze imbere y'Imana tuvuga amagambo abasha kuturemesha mu gihe gisa n'iki ngiki ufite ibyucamo ufite ibyo ncamo uzakurikira iri jambo Imana nibasha gushikamisha ijambo ryayo mu mitima yacu izabahe gukuramo inkomezi nyinshi zidufasha muri uru rugendo nitugende tunyeganyize sinzi ko mama aja kufite ikindi kugira ngo dusenge dusoze iki kiganiro ndumva twavuze ahagije kandi mukawera ararushaho kuyagura no kuyasobanura bwimbitse kuruta uko twayavuze kugira ngo aje kugufasha wewe wabashije kubana natwe icutahana cyangwa se nibi bindi bose bizagucitse menya kuko turabatsinzi muri Kristo Yesu kandi turabatsinzi kubera ko twebwe dushoboye ahubwo dufite utugwanira intambara ntabwo ba rero mwende data ufite ikibazo gitandukanye cyangwa se ibibazo bikomeye uko bengana kose utugwanira rahari ari maso niko ijambo ryaravuga ngo atubereye maso ntasinzira nta nubwo ahunikira we wumva ko byakomeye wumva ko Imana iri kure yawe oya ntiyigeze isinzira ntiyigeze ihunikira irimira kureba ihangane komeza usenge kandi komeza ijambo ry'Imana umunsi wawe isaha y'Imana nigera uzayibona yitamuruye Yesu aguha umugisha usaba ama elder notumwe cyangwa ibiri adusengere atanga asabira umugisha kuri we wateranye cyangwa se we wakurikiriye kandi asaba na mwuka w'Imana gusobanura buri wese kurusha uko twasobanuye amagambo y'Imana karibu muzeye wacu amen amen uwiteka umwami Imana wabanye natwe muri iki kiganiro ndasenze kugira ngo uzagikurikira wese mwuka wera azashikamisha aya magambo mu mitima yacu tubashe kuyuza no kuyasobanukirwa twe twabivuze nta kinini twabikoraho ariko umwuka wera umwarimu mwiza udufasha kumva n'ijambo ry'Imana kugira ngo turisobanukiwe rwe ndetse ubasha no kutwigisha iri jambo aritwara arigeze kuri buri mumama n'umukobwa w'Isiyoni arigeze kubakurikira online wenda badafite access ku itorero hafi tugirana icaca abantu bakurikira ku murongo ibi byose bibiganiro bibageraho kugira ngo bigire umumaro umwuka bafashe kubisobanukirwa no kubihagararamo igihe kingorane igihe kibibazo ibibazo byo bihoraho ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo mu bibazo no mu ngorane ngo nzabana namu harimo amasezerano menshi muri Bibiliya aduha ibyiringiro menshi twagiye tuyakomozaho ariko mu mwanya nk'uyu reka tubiragize umwuka wera reka ari uzasobanura kurushaho ari uzashikamisha n'aya magambo mu mitima y'ubwoko bwayo kugira ngo bibashe kugira umumaro Imana yacu ishimwe cyane irakoze kudutegurira umwanya nk'uyu n'ikiganiro nk'iki kigiye kubasha kugera kuri benshi kandi kikababera kikatubera ingira mumaro haleluya amen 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 yesu wamugisha umugoroba mwiza kuri mwese na ubutaha